tubahaye ikaze mu karere ka Gicumbi aho ibihumbi by'abaturage batuye aka karere ndetse n'abo mu nkengero z'aka karere bazindukiye muri stade ya Gicumbi aho hagiye gukomereza ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame. Igicumbi ni ku munsi wa 12 w'ibikorwa bya Paul Kagame byo kwiyamamaza byatangiye ku itariki 22 Kamena. Gicumbi akaba ari akarere ka 15 agezemo nyuma y'akarere ka Kayonza, Nyagatare, Musanze, Rubavu, Ngororero, Muhanga, Nyarugenge, Nyamagabe, Rusizi, Nyamasheke, Karongi, Kirehe ndetse na Bugesera. Iyi site ifite umwihariko kuko kuva ibikorwa byo kwiyamamaza byatangira n'ubwa mbere imvura iguye, ariko abaturage aha kuri stade ya Gicumbi bafite morale iri hejuru. Ababyeyi baje gushyigikira Paul Kagame, urubyiruko, abasaza ndetse n'abakecuru. Icyo tubasaba ni ukubana natwe umuseke kugira ngo gahunda zose tuzibagezeho 5 nge nk'ibisanzwe ndi Johnson Ndekezi, ndi kumwe na mugenzi wanjye Olivier Iradukunda uri mufasha kuri kamera. Stand touch. Amazina ganjye baranyito mu Mararungu Solange, kaba ndavuka mu murenge wa Bungwe. Mwaje kwamamaza Paul Kagame. Paul Kagame n'ibiki yabakoreye? Twejire kwamamaza Perezida Kagame habwo kuba yatukorere ibintu birungi kandi byingi. Yatuhere ente turanywa amate uko turenda, akatwombekera amaju abantu batisho bwere. Abana betu bariga mu mashuri abonere, ubuvuzi turevuza kurungi tukabona imiti n'emibazi etubereye, tutagire hare ngo muntu agende abe ya ruha. Mbere ubuzima bwari bumeze bute? Mu cyeco hambere ubuzima bukabugumire konka kuguma kona ubwisanzure tibwabaga tubwine. Umukazi yabaga munka atabaso buryo yaza kugambana n'abandi arowo munka kushi, ariko bumbubu umukazi arakaraba ace aze kushaba, yaheza aze kuhinga, yasarura imyaka apange no musheja kurungi. Ariko hambere ebintu byona byabagare byo musheja kushi, ariko bumbubu oburinganira ho bwezire munka obu musheja no mugabo no mukazi weye n'abana babo barasitama bagambane bapange purani yo rugo rwabo, mbese bone ebintu biri kugendaje. Abagabo nibaje kubita abagore, abasheja ati bacitera bakazi nabusha. Ni ibiki mubona by'umwihariko hariya mutuye byaciwe na Paul Kagame? Ebintu byaciriwe no muzeri Kagame nko bumbu abasheja babagira gorugomo batera bakazi, ebyo byarugireho. Abantu ubungubu bineshuku barajware ngito bafurebe bijwaro mu muhanda maka, mu muhanda obonere mu maka habe habonere. Ubukene bwagendire habwo kuba yatangire nte abantu barabona inguzanyo z'amasete baheza biteza imbere, bakore mishinga irabateza imbere, bahinga kijambere, imyaka yona yera enjare va munka, abantu bajwara barya bahaga babonera. Kagame rero urumva yabakora ibintu byinshi cyane, niki muzamwitura? Ekintu cyo twamwetora nko bumbubu twejire kumwamamaza kandi tunamusezeranya ko tuzamutoregana haregana, habwo kuba turenda ngo tutashube nyuma, ahubwo tukomeze tuteze imbere kuba turamushaka, turamwenda
ha buryo bwona burya ngo ni ijana ku ijana ngo ni egana haregana murakoze cyane yego namwe mwebare nyo amazina yacu amazina ganje ni Banyetatu Mukunde Noella ninturuka Katuna Cyumba sector Cyumba umurenge wa Cyumba akarere ka Gicumbi. Yego nk'urubyiruko mubayeho mute hariya za Katuna? Katuna mwakora cyane, urubyiruko tubereho cyane kabisa, akazi tukine ubumba nitwega twena hamuntu shomerere kabisa cyane. Ni biki bikorwa remezo mwubakiwe mushingiraho muvuga ko muzatora Paul Kagame? Mwakora cyane ibikorwa by'udushingireho, bakakatwombekera imihanda, uburimo bw'ekikoni nitushorome mbogo ko turi kwenda, abantu akakiza bwaci habwace kiriho, niyo mpamvu turi mutora cyane kabisa. Hariya mu minsi yashize hajyaga havugwa ko abakobwa bakunda guterwa inda, cyane cyane abakobwa bakiri bato bagaterwa inda n'abantu bakuru, ibiki biracyahaba? Ntibikiriho, ibyo byona bikacweka kabisa, hamuntu kiterwa inda yanaterwa inda kabisa, ibintu bikabonera, nibamuhente nibamuhaci bamukwase bamuhe nibamukwase cyane bamuha ente ayonsa umwana. Aha nk'urubyiruko rero by'umwihariko rwo muri Gicumbi, ni iki mwiteguye ku itariki 15 bizaba bimeze bite? Ko rubyiruko tweteguriye gutora Kagame kabisa n'ekifunsi, tuzamutora cyane. Amazina ganje ni yitwa Katakuka Elias, ninturuka mu karere ka Gicumbi, umurenge ni Kaniga, akagari ni Bugomba, umudugudu ni Kabungo. Ikaniga ni ibiki by'umwihariko Paul Kagame yabagejejeho? Muri Kaniga Kagame akatwisari binji ejo kubanza akabanza yatutuza kurunje, icya kabiri yatuha ente zo korora, gahunda abo bana betu nibanywa amata, icya gatatu yatwombekera amashuri, yatuha amashanyarazi, mbihe byakozire n'ibindi, imbo yatwombekera amavuriro, mituweli, ibyo byona ndi Paul Kagame. Byakozire n'ibindi munonga, mbwe ntatera izuba, turi hano kugira ngo tumwacire kandi nyetegure no kumuzinira, nyitekateshere kumuzinira. Ikaniga mbere hari hameze gute ugereranyije n'ubu? Kaniga ya mbere tukimwe n'eyobo, ubu Kagame yagira abutegeki, Kaniga turije munonga, Kaniga ya mbere ukanusha ngo umuntu aryaho kushe yacenire yabera umuntu utari kubaza kugira kiyaye marira, ariko rizo umuturage wa Kaniga wena ubumbu arije munonga hashonga ahabwo bwiteshi bwa Paul Kagame. Umutekano Kaniga umeze gute? Umutekano ubwo nigo gwambera aho, nigo gwo kubanza muri Kaniga, nigo gwo kubanza muri Kaniga. Umutekano abaturage twempa abaturage ba Kaniga tunyama tweshanga mutwantuje no makabari aho turuwantuje ndo mihanda hono shanga turije hashonga yitwine. Mubana gute n'abaturanyi bo muri Uganda? Abaturanyi bo muri Uganda, abaturage bo muri Uganda ntitubana kurunje konka, nitwerinda kuzayo munonga kandi nabo tibakunda kuja kuno munonga konka bari kuja shanga turi kubana kurunje kandi twineyo n'inshuti hashonga yitwinene nabo. Murasaba iki noneho mu myaka 5 iri imbere? Kagame yatuhere n'ibinji amuje imyaka 5 ije imbere, nawe n'umuzere nareba ibyo atarakozire ubunyote Kagame ngo atuhebwe kuba kantuhape nawe nawe n'umuzere nareba umuje imyaka 5 nawe ayetegereze atarakozire
achitukorera konke twemporizo hachitwa kumushama ngo ningo kumugondoza shana gukora ayitekereze kuba nko umuntu wo musheja kandi wo mutegeshi murunji nko kuwakureba umwana wawe no basa kugenda umureba washitamo mu mbugo umureba ati ubwo umwana wanje ari kwacenereki n'ubu namukorerebe ariko nta bureki abari ko yabitekereza hahandi haci turi kwenda ngo we abweye ayitekereza ati nyowe ni mukorereki ka abana abaturage banje kamba korerebe byabuze bitakayikiriho n'ibindi konka abweye twempo nitura yatwikize ibi yakoze ari binji munonga. Ariko reka tugaruke muri Kaniga inkotanyi zarahabaye ziri ku rugamba, mwabanaga gute biriya bihe, mwazakiriye mute muri Kaniga kiriya gihe, ubu ubonye inkotanyi uzibona gute? Reka nkugambire inkotanyi ziri gutera bitwo tukayikani tuhunga bonka bagumanye bagamba ngo inkotanyi zine emirizo yari yo mukira yo bari kugamba iyo mukira twahunga twazamuhura twazazabugarura rero nora ko twayishire muhura inkotanyi zatangiye zagumiza mu rugamba rwo kubohora igihugu rwo kubohora abanyarwanda batugarura twagaruka mu byetu twagashira mu byetu twabashanga nabo twabana nabo twashanga bajya abana barunji bajya abantu barunji batwegesa twabana nabo kurunji twaguma nabo kwisa no hashonga twashanga ahubwo bajya abantu barunji gukiza abasirikare babiri bari habwa Habyarimana.